Ibintu mvuze ngo ngiye kuzana agatebe mu rugo ngo mwicaze, ku mucece arabireba nabi, avuga iyo ntebe ndi kujyana mu rutoki niyi. Ahubwo sha, ku irembo ryanjye hariho udutafari, tega bari two nera. Kamenyegetse. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Uyu mubumbyi rero Uziko bikase. Biranaremeye. Don't want peace. I want problems always. Kasongo mbona Songa libala. Kasongo mbona wewe. Sha, biraremeye. Mobali nangaye. Ariko buriya urazi kamuzane twicare hano heza. Nze kwiba nzana agatebe yego ko bano. Ndabona ahantu nabi. Dore nahise naduteye ahariho heza Gusa ahantu pe ndahabona ariko cyane ntabwo nakunze. Urutoki rwanjye ko rufite amahumbezi. Yego kwajya uza ubu nanjye nagenda kwanjye kwinjira ahantu heza. Ko bantu Nyine. Ujya mu rugo uzakana mu rutoki. Ego ko bantu. Nanjye urutoki ni urwawe. Urutoki ni Waje urwanjye. kunyereka imitungo yawe wenda. Ego so wera hariya mu gashinya, hariya kumanuka ageze inaha ni mu kwanjye. Ubwo yari akugezeho numva azi ko byose byakemutse, icyo nashaka cyose urakemutse. Wambura ni iki? Nta kintu wakugura na rimwe. Shika ku gatebe. Uricara ku kahe? Ndicara aha ngaha hirya ntaho nahicara. Nta kibazo, shika. Urazi? Ndicara nako. Nawe urazi se iwanjye ayiwe akaboko kashizemo se. I want problems always. Aha gusa nyine ahantu hari akazi ukuntu. Iyi mitungo yose ni iyanjye. Yose ndi kubona. Aya masaka, voka, ibitoki, ndakugaruza no kubinuza kumenya. Ese ubundi ahava Ndakugaruza utambaye kumenya. umurima umwe. Ku bantu Umurima. Ugomba kuzivanga nanjye wenda ufite icyo Umurima Ndego ndego kabana ndanakugaruza no ku mineke. Ndumva ari byose ahubwo. Ikibazo nuko abakecuru kadusanga. Agacecuru se? Eh, Oya. Nawe ukatubona. Nasize kari gutoranya ibishimbo. Twazindutse turabura udushimbo, dore twari tuvuye gusarura ruguru iriya. Nimba ari uko mukunda cyane. Ingo. Yaba ari undi ubwira ko se. Aha ntabwo nayo kuhabaza. Kose cyane ntabwo nayo kuhabaza ibyo ureba n'ukuntu umeze. Nta muntu nkanjye ntabwo nayo Ingo sha, kuhabaza. uri igitomati sha. Ego sha. Ndeba. Ingo sha. Ndeba. Ega, bigera ibyo ahubwo uzi nizere ko nyine ubutaha uzabikemura ntabwo ibintu nabyishimiye ariko nakundi. Nta kibazo, oya nta kibazo. We nugira ikibazo wumve yuko utekanye, iwanjye nta kibazo. Okay. Ahubwo urazi se? Kanzane tuganire uri no kurya. Okay, singumva saku. Kanzane tuganire no kurya. Nari. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Nta musaza uragiye kunzanira ikira, menya agiye kuntungura. Maze iminsi nkumbuye akarabo. Gusa agiye kunzanira ariko shaka ndeke kanegereza ahubwo reka mba nitegura neza ngiye kubirya koko. Baby, uracyari aho? Shaka ariho shaka Akabando. ahubwo. Ntabwo utinze nyine ndabona ubangutse. Buriya kagongo mana we. Iyo naje Kanda aho, aho. Azaramanze ariko nimara kurya ndagukandira neza. Ingo. Ega, Numvise gutanga ka message we. Cyose kutifuza wowe. Kera buriya washakaga abagore Ntabwo ari gusa. bazi gukanda ka message. Mwese hari imigende. Bazi kugatanga de. N'ibyawe. Imitsima. Ingo. Baba we, wambura iki? N'imineke Urimo de. satani, Akira. ntabwo ari gusa. Akira. Ndahera ku kindekekera. Eh. Gusa turasangira se ibyanda by'ingenzi. Gusa ubu twasangira. Iyi niyo nejeje mu rutoki rwanjye. Urutoki rwawe. Ndumva byakemutse ahubwo. Ndaza kubyibuha noneho nabara. Wambura niki iwanjye mbuze iki? Jamikedi. Yego sha ujya neza sha. Yego ujya neza sha. Yewe ni ubukwe. Yaza pe ibintu ni sawa. None we ntacyo wamburana. Ngiye gukundana nanjye ntacyo wamburana. Byakemutse ga. Ngenye kubona ubundi. Mbese mbona yuko ubuzima bwanjye wese buhinduka. Niyo mpamvu narega murani itoto. Ahubwo ibuta nzakuzana n'amata. Yego sha. Kabisa. Wewe bijye numara ndakuzanira ibindi. Ntabwo ari gusa. Ndakuzanira. Noneho nabanje kwihishwa guhora gutya. Iwanjye mbuziki. Mbuziki. Cyane wisanzure. Yewe cyaza rwose umva mbese. Yesu we. Njye ntacyo wamburana. Ahubwo sinari ya mitiyu. Oya na mitiyu ahubwo. Ingose. Ntabwo rero kugura mitiyu kandi muri iyi minsi nayo. Yewe. Ntacyo wamburana. Ako se n'ubundi ibyawe ni ibyanjye. Ariko twaganiye byinshi hari n'agakecuru kari mu rugo. Mbese abakecuru karamye ko turi aho? Ngo iki? Ntabwo arabimenya ariko ibyo ugabanya. Mbese umukecuru ukubyamye ko uri munsi y'urugo? Ahubwo karabizi ko ni munsi y'urugo. Usibye ko nakabwabona gukorera urutoki ariko gashaka kuza kundeba. Gashaka kuza kundeba. Urazi se? None ubwo? Ahubwo reka dupange. Tujye gupanga undi munsi. Undi munsi si ubwo. Gusa twaba tumaze kuganira bihagije. Cyane byase nitugane ahubwo se sha mama we mama we kuri seri uragiye uragiye agacecuru kambone tega nkubwire wapanga kwa kane se kwa kane twaba ari kera uzasanga nariye yego sha ntabwo ari gusa. Yego sha Yesu we Imana irarema tu. Imana irarema. Iyi kwa kane usanga nariye mfite utubaraga. Nta mbaraga ufite so? Nazo. Ntabwo nari ko turabuze kurarana. Baba we. Zashizemo ubwo nta kundi naho kwa kane ahubwo ndarakaye ariko none nishimye. Ingose ako mana we. Wakoranye ikidi ntukarakare. Ndagukunda de. Ubwo nta ibi naho kwa kane. Ingo. Nta kibazo. Ngajye nagakecuru kakata kwe. Ugereye amahoro de. Okay, nari bye naho kuri phone. Naho kuri phone. Mbega umukobwa. Yababa we. Umukobwa yatuma ugurisha n'amasambu yawe. Mbega umukobwa ufite amagambo. Urimo satani. Ntabwo ari gusa. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ndakibikiye kazaza kuwa kane mfite utubaraga. Mfite utubaraga de. Ewe. Mbega igisaza we. Igisaza ko mbona ari umutariko. Aranga burenda haze. Ariko uriya musaza ikibiki. Asa nk'umusambanyi pe. Wagira ngo yabizubariyemo neza fresh. Ibintu yikora sinzi ibintu yabaga akora buri kanya. Aha turangikira n'icyanyicara. Ariko nta kundi gusa kiriya gisaza kizajya kibinkorera neza fresh. Ikintu nzanifuza cyose. Aha ibintu ni waneza.